Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha umwanya tubageza amakuru hakabaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Abaturage bakoze imirimo yo kubaka ibyumba by'amashuri ku ishuri ribanza rya Rubenge ryo mu murenge wa Gihundwe mu karere ka Rusizi baramukiye ku biro by'umurenge kwishyuza kuko batarahembwa. Mu gitondo cyo kuri wa gatanu mu karere ka Kicukiro habereye impanuka y'imodoka yo mu bwoko bwa fuso yagonze ikamyo batanu bagacika amaguru. Hanze y'u Rwanda turaza kwivuga ko mu gihugu cya Uganda abantu 34 bishwe na COVID-19 mu munsi umwe ibyuma bitanga umwuka byabuze. Na Perezida Kim Jong-un wa Korea ya Ruguru yatangaje ko igihugu cye gikeneye kwitegura kuganira cyangwa guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko cyane cyane kwitegura byuzuye guhangana. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndikumwe na Ntwari Trezor ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Kambibutse kandi ko haya makuru hari kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube aho hose ni BTN TV Rwanda. Munyemere duhere kuri iyi nkuru aho bamwe mu bahinzi b'ibirayi batuye mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze bavuga ko inyongera musaruro bazaniwe hikozwe mu minyorogoto yongeye umusaruro ariko bakaba basaba ko ngo yagera no ku bahinzi bose ko kugeza ubikiri nkeya. Musanze bwatangaje ko bugiye gukomeza kuganira n'abakora ifumbire kugira ngo ishobore kugera ku bahinzi benshi. Inkuru ku buryo burambuye na mugenzi wacu Gasto Nirembere. Nyuma yaho bamaze igihe bakoresha ifumbire ikorerwa muri aka gace izwi nka virimi compost ikabikorwa hifashishijwe iminyorogoto, baravuga ko ifumbire irimo kugenda itanga umusaruro ugereranyije n'iyo bari basanzwe bakoresha yab'imborera cyangwa se y'amatungo. Twari twahinze hegitari dushyiramo imifuka 20 twavuyemo 52. Mu buryo busanzwe havagamo 25, 30 twakoresheje amase, ifumbire y'amase y'inka. Ahantu twahinze mbere dukoresheje ifumbire y'imborera twahakuye ahantu twateye imifuka 3 y'ibirayi twahakuye imifuka 10 cyangwa se 12. Aho twateje imborera twahateye naho imifuka 3 duhakura imifuka 15 na 16. Kubera imeze nk'itaka turi guteramo kizahita cihuta. Cyakora n'ubwifumbire ya virimi compost ikorwa hifashishijwe iminyorogoto imaze igihe gito ikorerwa muri aka gace kandi bikagaragara ko irimo gutanga umusaruro. Aba baturage baravuga ko ikiri nkeya ku isoko aho basaba ko yakongerwa kugira ngo igere kuri bose. Ubwo ifumbire ko ntari bose bari bayigira, ubwo ni bake bari bayibona ko tubasabye ko mwatuvuganira ikaza nyinshi. Mbabazi Savio ukuri ifumbire ya virimi compost yifashishije iminyorogoto aravuga ko kubushobozi afite nibura ashobora gukora toni 5 z'ifumbire buri kwezi, ariko ngo agereranyije n'abahinzi bayikenera agasanga ikiri nke cyane. Ubu ngubu ufite ubujyejwe kwa toni 5 buri kwezi arizo kandi ni nkeya cyane, ni nkeya cyane kuko toni 5 ngo byibuze mu kigereranyo wabihereza umuhinzi umwe ufite hektari. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Kamanzi Axel avuga ko mu bikorwa by'iterambere akarere gafite harimo no guteza imbere abakora ubushakashatsi bugamije kongera umusaruro ukomoka ku buhinzi. Mu iterambere rero turimo ni ugukomeza guteza imbere abakora ubushakashatsi cyangwa se abagenda bavumbura uburyo bwo gukora ayo mafumbire atandukanye, tukareba niba byujuje ubuziranenge kuko nubwo tugamije kongera umusaruro ariko tuba tunabungabunga n'ubwo butaka kugira ngo tuteza mu mwaka umwe cyangwa ibiri imyaka yindi ikurikiye ugasanga bibaye ikibazo. Muri rusange inzobere mu by'ubuhinzi bw'ibirayi muri aka gace zigaragaza ko mu gihe hakoreshejwe ifumbire isanzwe ikoreshwa ku buso bwa hegitari imwe hashobora gusarurwa toni 12 z'ibirayi, mu gihe abakoresha ifumbire ya virimi compost bagaragaza ko ku buso bwa hegitari imwe hashobora gusarurwa toni zigera kuri 25. Gasto Nirembere, BTN TV. Abaturage bakoze imirimo yo kubaka ibyumba by'amashuri ryo ku ishuri ribanza rya Rubenga ya mbere iherereye mu murenge wa Gihundwe mu karere ka Rusizi baramukiye ku biro by'umurenge kwishyuza uko batarishyurwa bagasaba ko bahembwa amafaranga bakoreye kugira ngo babashe kwikenura. Aba baturage bubatse ibyumba by'amashuri by'ishuri ribanza rya Rubenga ya mbere iherereye mu mudugudu wa Rubenga ya mbere akagari ka Kagara mu murenge wa Gihundwe. Kuri uyu wa kane nibwo bazindukiye ku biro by'umurenge kwishyuza amafaranga bakoreye. Abaturage bifuza ko bahembwa amafaranga bakoreye kugira ngo bishyure amadeni bagiye bafata bizeye ko bazishyura nabo bahembwe kuri bo ngo bahindutse babihemo kuba bahaye ayo madeni.
intero yabo igira iti niba twishyura amafaranga twakoreye bati turababaye turashonje. Hari umwe muri bo ugira ati duhembwa mu minsi icumi, fata amadeni kuri butike wizeje umuntu ngo uzayamuha mu minsi icumi ikarangira ari makumyabiri, ati hikagera muri mirongo utarishyura nyirayo haba yaratangiye kunguka. Abaturage bakomeza bavuga ko bafite impungenge ko batazabona ubwishyu bw'umusanzu w'ubwisungane mu kwivuza mituelle de santé, ku bandi ngo ntibazabona amafaranga yo kwishyura amafaranga y'ishuri y'abanyeshuri babo. Ubuyobozi bw'umurenge buvuga ko amafaranga yari yateganyijwe mu bwubatsi yarangiye, ariko bukamara impungenge abaturage ko hari ikigiye gukorwa ku bufatanye n'akarere ka Rusizi mu buryo mu cyumweru gitaha bitarenze ku wa mbere bazishyurwa amafaranga yabo. Ibizi Jean de Dieu ni umuyobozi w'umurenge wa Gihundwe yagize ati amafaranga twari dufite yararangiye, harangira imirimo igikomeje, hati twabigaragaje mu nama zitandukanye ku rwego rw'akarere, batugaragarije ko amafaranga ari gushakwa, hati tugiye kureba ko ayo mafaranga aho yava agakoreshwa izindi gahunda tube tuyigurije abaturage babashe kuba bakwishyurwa, ati ntabwo bizarenga kuwa mbere batarayabona. Ibyumba by'amashuri abanza byubatse mu buryo bwa etaje ku bufatanye bwa Leta y'u Rwanda n'abanki y'isi, bikaba byaratangiye kubakwa muri Nyakanga umwaka wa 2020 muri gahunda yo kugabanya urugendo rurerure abana bakora bajya ku ishuri ndetse no kugabanya ubucucike mu mashuri. Tukiri mu makuru twabateguriye ku munsi w'ejo kuwa kane tariki ya 17 Kamena umwaka wa 2021 ku ishuri rya Saint Famille, abanyeshuri bakoze igisa n'imyigaragambyo bamenagura amadirishya maze umunyeshuri umwe muri bahari akomerekera. Byinshi kuri iyi nkuru na mugenzi wacu Celeste Ntawirusha Amaboko. Hafi mu masaha ya saa sita zo kuri uyu wa kane nibwo ku ishuri rya Saint Famille rerere mu murenge wa Muhimani mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, aba banyeshuri bivugwa ko bakoze igisa n'imyigaragambyo ariko bakanahamya ko ari imyigaragambyo, ariko ubuyobozi bw'akarere bwo tuganira buvuga ko ari imyitwarire mibi yabaranze ibi atari imyigaragambyo. Tugera kuri iri shuri twahasanze imodoka nyinshi za polisi zirenga eshanu, abapolisi benshi baje guhosha icyo abanyeshuri bitaga imyigaragambyo abayobozi bo bita imyitwarire mibi. Bafashe amabuye menshi bibatera mu kirere ndetse ngo baranaterana banamenagura ibirahure ndetse banamenagura amadirishya y'amashuri kuko amabuye yarizuye ikibuga, amashuri amwe bamenaguye, ubundi umunyeshuri umwe yakomeretse kugeza ubwo yaje no kujyanwa kwa muganga n'abandi ngo batakomeretse cyane. BTN TV tuhagera. Bamwe mu banyeshuri twaganiriye ariko amashusho yabo badashaka kwajya agaragara batubwira gakora mu wa gatatu bari bamaze gukora ikizamini cyangwa se ibizamini bya mbere, bavuga ko bagiye gukora ikizamini cya Leta, bityo ko ngo baba barabangamiwe n'imyitwarire itarabaye myiza muri iki kigo bahitamo gusa n'abihimura, abandi bati natwe twabafanaga. Nyuma yaho inzego zitandukanye z'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze, iz'umutekano nka polisi ndetse no mu zindi nzego z'umutekano cyangwa se zifite aho zihuriye n'umutekano, haje kubaho kuganiriza aba banyeshuri by'umwihariko mu mwaka wa gatatu ndetse n'abagize uruhare muri iki gisa n'imyigaragambyo. Bose bahabwa impanuro, ahari DPC cyangwa se umuyobozi wa polisi mu karere ka Nyarugenge n'abandi bapolisi batandukanye ndetse n'abandi bayobozi mu nzego nazo zitandukanye. Hagati ariko nyuma yaho twaje kuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Bwana Imingabo Nziza ku murongo wa telefone, wavuga ko iyi atari imyigaragambyo ahubwo ko ibi byabaye ari imyitwarire mibi. Ni mu kiganiro kirekire twagiranye ku murongo wa telefone. Ntabwo mu by'ukuri twabyita yuko ari imyigaragambyo kuko ntawe bigaragambyagaho, nta n'icyo bari bagamije gusaba yuko gihinduka, nta nubwo twabyita urugomo kuko ntawe bari bagambiriye guhemukira cyangwa se gukorera urwo rugomo, ahubwo twabifata nk'imyitwarire mibi yagaragaye ku banyeshuri basozaga umwaka wa gatatu dukunze kwita troncome. Ubwo bo babyumvaga nk'ibikorwa bigaragaza cyangwa se bigaragaza amarangamutima yabo y'umunezero yuko bari basoje ibizamini ibyo
barizwa ku mashuri mu gihe biga bategereje gusa kubona ibizamini bya leta akaba ari yo mpamvu rero bagaragaje imyitwarire itari myiza biba ngombwa yuko nk'ubuyobozi bw'ishuri ndetse n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ziraho n'abashinzwe umutekano bajya kureba impamvu ibyo bikorwa bagaragaje iyo myitwarire itari myiza kugira ngo bagirwe inama yego mu gihe cyo bagaragazaga ayo marangamutima yabo ngo bishimira ko bari bakoze ikizamini cya nyuma cyo mu mwaka wa gatatu muri tronkome nibwo basohotse kuko mu kuganira nabo hari akagurupe k'abana kasaga nkaho kicaye karabipanga karavuga bati nidusoza ikizamini cya nyuma tuzitware dute ubwo naka ako kagurupe gashuka bandi bana hanyuma niko kujya mu kibuga batera amabuye hejuru urumva gufata amabuye yajugunya hejuru ntibateraga inyoni ntibateraga iki bakayajugunya hejuru bari mu kibuga iryo buye rero rimwe hari ryaguye ku mukingo hanyuma ririza gukomeretsa n'umwana wari uri aho hafi kuko mu gihe ubwo bari bavuye muri icyo kizamini babikoze abana bandi bavuye mu yandi maklase bahuruye baza kureba niba iki kibaye hanyuma rero ubwo ibuye ryaguye hirya nibwo ryagarutse ku mukingo rikomeretsa umwana ariko ntabwo bikabije cyane amakuru BTN TV twavanye kuri iki kigo cyangwa se twumvaga cyaracara hirya no hino ndetse nava mu nzego zimwe na zimwe zanabikurikiranye nuko ngo kuri iki kigo ashobora kuba ari umwuka mubi umwuka utari mwiza bamwe bavuga ko ngo hagombye kuva abanyeshuri bose ndetse n'abarimu bakagendera icyarimwe ngo kigaforomwa bundi bushya cyangwa se kikareba uburyo kitangizwa bundi bushya abandi bati abanyeshuri ntibiyumvamo bamwe mu bayobozi abandi bati bamwe mu bayobozi nabo ntibavuga rumwe kugeza ubwo mu makuru twamenye nuko mu gihe cyashize ngo higeze gukorwa urutonde rw'abamwe mu banyeshuri bananiranye ndetse n'abayobozi cyangwa se abarimu nabo batavuga rumwe urutonde ngo rujya ku murenge kugeza amagingo ya nta cyakozwe kigaragara none bitangiye kuvuka ni ibi ngibi bamwe baribaza uburezi ndetse n'ireme ryabwo ryaba rigana mu gihe byaba bikomeje kumera gutya uyu mwiryane mu burezi igisa n'imyigaragambyo kigakorwa abantu bakageraho bakomeretswa amabuye agaterwa ndetse amashuri akahitagarara dore ko abanyeshuri bahise bataha ubundi abasigaye bakekwaho kugira uruhare n'abandi bari mu kigo bagombaga kugira ibyo babazwa basigaranwa n'inzego z'umutekano n'ubuyobozi ku ishuri rya Saint Famille byavugwaga ko ryaberemo imyigaragambyo ariko ubuyobozi bwo bukaba bwavuze ko iyi atari yo ahubwo ari imyitwarire mibi ya bamwe mu banyeshuri nari Selese na Yurisha Maoko BTN TV arakoze mugenzi wacu Celestin nawe yirusha amaboko nawe mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu mu karere ka Kicukiro abereye impanuka imodoka yo mu bwoko bwa fuso yagonze ikamyo batanu bagacika amaguru abaturage bari hano bakavuga ko ngo iyi mpanuka yatewe n'uburangare bw'uwari utwaye iyi fuso byinshi kuri inkuru na mugenzi wacu Remy Ngabo nziza Imana Kayumba nkorera ahangaha kuri urusengero ivuga ngo ikamyo yaje gutya ihagarara neza itanga inzira kugira ngo abanyamaguru batamuke hariya muri zebure crossing ari abanyamaguru bambukira birangira fuso yari iri inyuma we umushoferi yarangaye ikamyo kwa ko yari yahagaze iha uburenganzira abanyamaguru ngo batambuke aho bambukira ikamyo ya fuso yo iraza iti yikubitamo yikubisemo abantu barakomereka ndi mu bantu bagezeho bwa mbere dore urabona ibikoresho mfite nari ndimo negura abagenzi banjye bafashije uyu nguyu yari ahari undi yari ariko byanga bikunze uwagize amakosa muri ibyo byose ni uyu mushoferi utahagaze nk'uko iyindi modoka yatewe n'uburangare yarangaye kuko iyi mbere yafunze we ntiyabona ko yafunze iyo atabone ku butabazi bw'ibanze ngo dukubite dukureho biriya bibati byigireyo hari kubaho kuba bari gupfa bababaye cyane kuko imodoka yagira begera irabegera yose irabegera impanuka ikuntu bigenze nari mpageze nari mugeze hano aho bibereye irangiye umushoferi afuso ararangaye wikamye yari ahagaze kuri zebra crossing arimo kwambutsa abanyamaguru arangije afuso ararangaraza kubitamo maze gukubitamo tugerageza gutema inzugi
dukora ubutabazi bw'ibanze kugira ngo tubashe kubakuramo n'abantu bajya ku kazi bamwe na bamwe benshi bitanze barahagarara turatema urugi mpaka tubakuyemo ariko njye inama natanga naho abashoferi bagenzi banjye nuko yazagereka ku gutwara arangaye kuko ni ibintu bigaragara ko yarangaye kuko ikamyo yahagaze kandi yahagaze mu bigo ureba bwose budatunguranye araza ahita onda azahita kubitamo biragaragara ko aba yarangaye kuko bigaragara ko yatandukiye umugore iyo ubongeye umuntu inyuma uba warangaye nubwo tuzajya bayimanuka neza iba ariko bigaragara ko yagonze uw'imbere njye ndabona ikigomba gukorwa kandi twashishikariza buri mushoferi wese utwara mu muhanda mu nzira nyabagendwa habaho kubahiriza amategeko y'umuhanda bakamenya ko abanyamaguru aho bambukira bagira nabo uburenganzira bwabo nabo bakambuka bakumva ko bagomba guhagarara abashoferi abanyamaguru bakambuka buya kenshi nkatwe nk'abamotari cyane cyane buye nk'umunaniro umunaniro nawo utuma utabasha gukontorora umuhanda neza utagenda uri tayari ariko buye waruhutse neza nta kindi kibazo kindi ufite nta cyatuma utakubahiriza amategeko y'umuhanda ikindi kintu ngiye mbona mbona natanga inama nk'abantu bambuka kuri zebra crossing bajye bahagera babanze arebe umushoferi mbere yuko amuhe inzira abanze amuhe barebane ku maso kuko ari uhagera agahita yambuka nawe umuntu nk'ureba warangaye ashobora kumutwara ubuzima icyakorwa ni ugukomeza gukaza ingamba ugakurikira umutekano nyine mu muhanda ugakomeza ugakurikira nk'uko byari bisanzwe kuko nanone nagera bitwaye ko byari bimeze muri iyi minsi muri iyi minsi urabona ko biza bitunguranye kuko bishobora kumara n'icyumweru umuntu atabonaga impanuka ni nk'izi itungura bitewe wenda bano babyuka nijoro bavuye mu ntara baza barushye hari igihe rero usanga byatewe n'umuruho bafite arakoze mugenzi wacu Remi Ngabo nziza iyi nkuru ku buryo burambuye ni makuru yacu ya saa tatu ntimuze gucikwa tukiri hano mu Rwanda imibare y'abandura COVID-19 ikomeje kwiyongera u Minisiteri y'ubuzima yatangaje ko ku munsi w'ejo kuwa kane abantu bagera kuri 422 bashya banduye icyorezo cya COVID-19 ibi byatumye haba amaze kwandura COVID-19 mu Rwanda bagera ku 29,597 umusore w'imyaka 19 w'umujyi wa Kigali kandi nawe yitabye imana hazize coronavirus ibyatumye umubare wamaze guhitanwa n'iki cyorezo ugera ku bantu 377 abantu banduye ku munsi w'ejo kuwa kane abenshi bagaragaye mu mujyi wa Kigali kuko habonetse abagera ku 176 mu karere ka Rubavu haboneka abarwayi bagera kuri 36 Rutsiro 29 Kamonyi haboneka abarwayi 29 Burera haboneka abarwayi 27 Musanze 24 Rulindo haboneka abarwayi 24 ni mu gihe mu karere ka Gakenke agaragaye abarwayi bagera kuri 14 hakize kandi abarwayi 9 mu masaha 24 ibi bikaba byatumye umubare wamaze gukira iki cyorezo ugera ku 26,392 abakirwaye ni 22,828 mu gihe habarembye muri abo bagera ku bantu 9 muri rusange bamaze gukingirwa mu Rwanda ni 389,891 barimo 59 babonye urukingo ku wa kane naho abantu bajya ku 246 n'abantu 289 bamaze guhabwa doze ebyiri z'urukingo rwa AstraZeneca dukomeze twirinde COVID-19 kaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Uganda abantu 34 bishwe na COVID-19 mu munsi umwe bivugwa ko ibyuma bitanga umwuka ngo byari byabuze itangazo ryo kuwa 15 kamena rigaragaza ko mu masaha 24 yari yashize anduye abantu bashya bagera ku 184,084 ibi byatumye umubare wamaze kwandura bose muri Uganda ugera ku 67,215 imibare ya Minisiteri y'ubuzima muri Uganda igaragaza ko abari kwandura COVID-19 muri iki gihe ngo bari ku kigero cya 14.6%.
kuva icyorezo cyagerayo hamaze gufatwa ibipimo bigera kuri miliyoni imwe ibihumbi 228 n'ibipimo 618 birimo ibigera ku bihumbi 10,816 byafashwe kuwa 15 Kamena. Muri Uganda hamaze gutahurwa ubwoko bushya bw'agakoko ka coronavirus buzwi nka Delta Plus, aho inzego z'ubuzima zikomeje kugaragaza ko hari ikibazo cyo kubura ibikoresho birimo ibyuma bifasha abarwayi b'iki cyorezo kuba bahumeka. Gusa ku rundi ruhande, guverinoma ya Uganda yatangiye gushinjwa kugira COVID-19 turufu yo gushakiraho amafaranga inyuma y'uko abaturage bavumbuye ko isanduku yari igiye gushyingurwa byitwa ko hari uwishwe n'iki cyorezo cya COVID-19 nta murambo basanzemo, ndetse abarwayi bakaba bishyuzwa miliyoni z'amashiringi kugira ngo babashe kuba bavurwa coronavirus. Naho Lola Bagbo wahoze ari perezida wa Cote d'Ivoire yatahutse mu gihugu cye ni imyaka 10 nyuma y'uko ajyanwe mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC aregwa ibyaha byibasira inyokomuntu. Bwana Bagbo yabaga i Buruseli mu murwa mukuru w'Ububiligi kuva yafungurwa mu myaka itatu ishize, ndetse uwamusimbuye akaba na mukeba we perezida Alassane Ouattara yamuhaye ikaze ngo agaruke mu gihugu. Bagbo habaye uwa mbere wahoze ari perezida waburanishijwe n'urukiko rwa ICC akaza kugirwa umwere ku byaha byose yaregwaga. Bwana Bagbo w'imyaka 76 y'amavuko yashyiriweho ibirego nyuma y'uko yanze kwemera ko yatsinzwe amatora y'umwaka 2010 igateza intambara yishe abantu bagera ku 300 buri gihe hakaba yarahakanaga ibyaha byose aregwa. Kwezi kwa gatatu rugereko rw'ubujurire rwa ICC rwemeje kugirwa umwerekwe ko mu mwaka w'2019. Urwo rugereko rwavuze ko ubushinjacyaha bwananiwe gutanga gihamya ibirego bwashinjaga Bwana Bagbo na Charles Bregude, inshuti ye wahoze ari n'umukuru w'urubyiruko mu ishyaka rye washinzwe kuyobora intagondwa zari zishyigikiye Bwana Lola Bagbo. Naho perezida Kim Jong-un wa Korea ya Ruguru yatangaje ko igihugu cye giteneye kwitegura kuganira cyangwa guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko cyane cyane kwitegura byuzuye guhangana. Mbere Korea ya Ruguru yari yaranze umuhate w'ubuyobozi bwa Joe Biden wo gushyiraho uburyo bw'ibiganiro bibahuza, ubu nibwo bwa mbere Kim Jong-un agize icyo avuga ku mugaragaro k'ubutegetsi bwa Joe Biden. Kimu yavugiye mu nama y'abategetsi bakuri Pyongyang muri iyo nama nkuru y'ishyaka ry'abakozi yatangiye muri iki cyumweru muri uwo murwa mukuru, ni naho Kimu yemeje ko igihugu cye ngo gikennye ibiribwa. Kim Jong-un yavuze ko bakeneye cyane cyane kwitegura byuzuye guhangana kugira ngo barengere ishema ry'igihugu cyabo n'inyungu zacyo ku iterambere ryigenga, ndetse no guha amahoro n'umutekano birambye Korea ya Ruguru nk'uko ikinyamakuru CNA cya Leta cyabitangaje. Yavuze kandi ko Korea ya Ruguru yahita isubiza bikomeye kandi vuba vuba ikintu cyose cyashaka guhungabanya umuhate w'uko ibintu byifashe muri Korea ya Ruguru. Imibanire ya Kim Jong-un n'ubutegetsi bwa Joe Biden kugeza ubu niyo kurebana nabi, aho mbere y'amatora muri Amerika Joe Biden yise Kim Jong-un igihazi iminsi mike mbere y'uko arahira Korea ya Ruguru yakoze akarasisi gakomeye ka gisirikare karimo no kwerekana misile nshya za rutura. Minsi ishize Washington yarangije isesengura rya politiki ya Korea ya Ruguru ivuga ko Amerika izakomeza gushaka uko Korea yavanwamo intwaro za kirimbuzi. Saki, umuvugizi w'ububanyi n'amahanga bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yavuze ko Leta izakoresha ibikorwa bya diplomasi kuri Korea ya Ruguru. Mu myaka ishize kandi Kim Jong-un yahuye na Donald Trump wa Biden yasimbuye inshuro zigera kuri eshatu, ariko ibiganiro ku gusenya intwaro kirimbuzi byaje guhagarara ntacyo bigezeho. Now at the US and aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, nshimira Ntwari Trezor wari uri ku buhanga bw'ibyuma, reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutse ko ku isaha ya 12 hari amakuru hari bubagezweho, ndetse ku isaha ya 3 hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeze ibarinde.